hayihayi bakunzi ba misitar na TV nkuko dusanzwe tubageza amakuru gatanu kuri gatanu reka amakuru yacu tuyahere mu gihugu cya uganda ndetse iki gihugu cya uganda kikaba gifitanye ibibazo n'igihugu cya kongo ndetse aho kurugeza kuri izisaha perezida Gisekedi yaba yaragishyize mu kirego gikomeye cyane ndetse aho umuryango wa roni wagize icyo ubivugaho ndetse ukavuga ko byanze bikunze igihugu cya uganda cyagifasha uyu mutwe wa M23 ndetse bikaba bimaze gufata indi ntera ndetse bikanafata n'urundi rwego aho M23 yaje guhakana yivuye inyuma ikavuga ko jogu, nachimge, chijize, jifasha, na tu, ko na gihugu na kimwe cigeze gifasha umutwe wa M23 bitewe n'uko ibasha kurwanisha imbaraga zayo ndetse ndetse ikanagaragaza buri kimwe cyose kugira ngo ibashe kuba yafata e, e, e. kugira ngo ibashe kuba yagaragaza uburyo irwana na faridese ikabasha kuyitsinda nta bintu byo kwirirwa izana by'imbaraga byinshi cyane rero m makumyabiri na, na gatatu bakomeje kuyikekaho ibintu byinshi cyane ko hari igihe ishobora kuba ifashwa n'abantu benshi cyane muzi yuko umusirikare mukuru wa ofisi ye ndetse bikaba bivuga ko byanze bikunze yaba yaragize icyo afasha uyu mutwe wa emu makumyabiri na gatatu ari nayo mpamvu igihugu Amerika cyahise kimusabira ibihano bikomeye cyane ndetse amerika ihita ivuga ko byanze bikunze bagiye kujya bahanwa abakekwaho ababa bafasha uyu mutwe wa emu makumyabiri na gatatu kugira ngo igisiga cyafatire se kibashe guhundagurwa mmoja mmoja jangwa si ntitwavuga amakuru twiyibagize muri aka karere k'ibiyaga bigari ndetse akaba ari muri teretwari y'imasesi ndetse mu ntara y'amajyaruguru ndetse mu majyaruguru ya kivu i gisenyi naho bikaba byaje kuba ikibazo gikomeye cyane utabanyemo amajyaruguru ya kivu cya kongo aho ibintu bikomeje kuba agateranzamba cyangwa se akarusho aho abantu bamaze kugenda biyakira mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi kuri izi saa rero ababashije gutembera ndetse bakabasha kugera aho umutwe wa emu makumyabiri na gatatu wa uri ndetse naho ukomeje kugenda urwara n'ukubungubu kuri izi saha ibintu bikomeje kuba akaduruva gakomeye cyane aho abaturage ubu kuri izi saa bamaze kwiyakira bitewe n'uko hari ibyo bari kugenda babona bitari byiza ndetse bikavugwa ko ubu kuri izi saa bimaze kuba agateranzamba cyangwa se ahandi akarusho nzamba ntabwo twavuga amakuru twiyibagize iki gihugu cya kongo uburyo kiri kugenda kigira umutekano mukeya kandi nyirabayazana ahari ndetse akaba atagira icyo abikoraho ndetse bikaba bituma umuntu agira ikibazo gikomeye cyane hagati y'ibi bibazo byombi mu gihe na kimwe kirafatirwa igisubizo mu makuru yanditse ugiye kubagezaho kuri izi saha umutwe wa emu makumyabiri na gatatu wagize icyo ukora ndetse ugira n'icyo wirengagiza ntiwigeze wirengagiza abaturage ahubwo wirengagije ubutegetsi bwa gisirikadi bitewe n'uko nta kintu na kimwe wigeze ukorerwa n'ibyo byose wari warafashe byose byabaye iby’ubusa bamwe ubutegetsi bwa perezida gisirikadi batangira kwirengagiza uyu mutwe kandi mu gihe bari babanye neza ndetse bakajya barebera n'ukuntu abaturage babaga bagiye mu kangaratete ariko ntibagire icyo babivugaho kuri izi saa rero ibintu bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane aho iyo mu makumyabiri na gatatu nayo isi yihitiramo ikanafata umwanzuro wo kuvuga ko byanze bikunze ugiye kuzajya wirindira umutekano n'ubwo haba hatari hagera igikorwa kandi ahubwo emu makumyabiri na gatatu mu duce twose yagiye ifata ndetse ikagenda itugaragaza ndetse ikatumurika n'uko ngo kuri izi saha iki gice cya mbere basi yaba arimo cyangwa se mu duce tumwe na tumwe tukaba tugize igihugu cya kongo nk'uko ubu ni icyitwa yuko ari umukongomani cyangwa se ari umunyarwanda cyangwa se ari n'abandi basanzwe bavuga ko batigeze bafashwa n'iki gihugu ko byanze bikunze nabo baba bakeneye kubonana n'uyu mu ukomeye cyane wo mu gace ka terefone y'amashyisi ko yaba yari yaragiye kwitemberera none akaba ageze igihe cyo kuza mu gihe hataragira igikorwa ndetse abantu bakaba batangiye kugenda bamwibazaho kandi kimwe nk'uko uyu mugabo akubitira ahababaza ni umugabo utajya uvugirwamo ni umugabo utajya ugira ibinya ni umugabo witereye ukuntu ndetse ukaba utamenya uburyo we yitereye kimwe nk'uko na we aba ari aho ndetse ukaba utamenya ibisubizo bye cyangwa se ukuri kuri rero saha bikaba bigiye gufata indi iminsi yo kuvuga ngo ngiye gufata uyu munsi cyangwa se ngenda ahandi hantu bimwe na bimwe bitandukanye abantu bagiye kujya mu nda mu izamu ndetse ubu ngubu iryo zamu rikaba rikorwa rimwe rikaze ahangaha mu gace ka rubavu ndetse na za terefone y'imasesi aho perezida yisigaye afite umugambi mubi wo kuzagira kuzashyira ibitwaro bikomeye bikomeye bakabishyira hafi y'umupaka w'u rwanda uhuza n'igihugu cya kongo hasi bakabona uburyo bashotora iki gihugu cya kongo ndetse bakabonwa uburyo bashotorice igihugu cy'Rwanda ndetse bakinjira igihugu bitabagoye kimwe nkuko abamwe ebagiye basubiza ibi bitekerezo nuko baje bavuga ko umushonji arotarya ko byanze bikunze ibyo bahega batagomba kuzabigeraho bitewe nuko ngo ibintu bibaze guhinduka ndetse nabayitoyemo bakaba bamaze guhinduka reka dukomeze amakuru yacu mu gihugu cya kongo tw'umutekano mukeya wowe ntakindi twababwiye ni ugukora saboni cyangwa se sabusikarayibe sheya komenti ahaziga abonye tukagenda na gatanu kuri gatanu kimwe nk'uko duhari ku bwanyu mudahari yuko nta kintu twakugezaho reka tubashe kubatirurira kimwe nk'uko natwe tugiye gukomeza koko koral ndetse tukabasha no kugaragaza ibikorwa byacu kuko izi ari protag porodagiti yanjye ndetse nkaba neganya kuzayibyaza umusaruro nubwo nanjye utapfa kumenya ibyanjye akaba ari uko nguko nabashije kubipanga ndetse aho abantu batangiye kujya bayobekwa ndetse bakanihuza n'impamvu baba bakorana kandi mu gihugu cy'ubushinwa na cyo gikomeje kugenda gitakaza mu iterambere